ndagusuje kwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya kwifuriza ikaze wowe wahisemo kubana natwe. Nkwibutsa ko iyi ari Kigali News. Mu karere ka Muhanga hongeye kumvikana inkuru yababaje abantu benshi. Humvikanye inkuru iteye agahinda ndetse inkuru y'incamugongo, ndetse bituma abantu batandukanye bibaza icyabaye kuri Nshimiyimana Vincent, ndetse bibaza n'ikintu cyateye uyu mucuruzi kwitaba Imana. Byagenze gute? Uyu mugabo yasanzwe yapfuye. Iyi nkuru irababaje kandi ni inkuru y'incamugongo, ndetse ni ibintu biteye agahinda kumva impfu zigenda zisimburanya mu bice bitandukanye by'igihugu, kandi nyamara ibintu bidasobanutse. Nakubwira ngo iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Niba utarakora subscribe, nyaboneka wayikora uyu munsi ugakanda ku nzogera kugira ngo wemeze ko itika ryose uzahorana natwe. Reka tugaruke gato nyuma karuhuko tuze tukuramburira iby'aya makuru ateye agahinda ndetse ababaje ndetse yanahangayikishije abatari bakeya. Ubundi uze kugenda utwandikira muri komenti utubwira uko nawe ubwawe ubitekereza cyangwa se ukubyumva. Reka tugaruke gatoya. Nongeye kuguha ikaze ntibisanzwe. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira akaba ari ryo shakiro y'amakuru yizewe mu Rwanda. Niba utarakora subscribe uri mu bacikanwa cyane bikomeye, ndetse wareba hano munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se sabone ugakandaho akazugera kazana ugakandaho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe. Mu karere ka Muhanga hongeye kumvikana inkuru mbi, inkuru y'incamugongo, inkuru yababaje abatari bakeya ndetse igatuma abantu batabarika bahangayika bikomeye. Ni umucuruzi witwa Vincent Nshimiyimana wamenyekanye cyane mu gucuruza akabari, ndetse akaba yamaze kwitaba Imana n'ubundi muri kano karere ka Muhanga yari asanzwe akoreramo. Umucuruzi wari umenyerewe mu by'akabari mu mujyi wa Muhanga ni mu murenge wa Nyamabuye witwa Vincent cyangwa se Vincent Nshimiyimana. Yitabye Imana azize urupfu rwatunguye benshi ndetse rukababaza abatari bakeya. Amakuru yamenyekanye ku gicamunsi cyo ku wa 31 Gicurasi 2023 niho ku mbuga nkoranyambaga za WhatsApp abantu batangiye gukwirakwiza ifoto ye, ariko bagaragaza agahinda abasigiye by'umwihariko abo bagiye bagirana ibihe byiza bidasanzwe. Amakuru yemejwe na mukuru we bavukana mu nda ya se na nyina uwitwa Sibomana Viateri, avuga yuko mu masaha 3 yo kuwa 31 Gicurasi, ni ukuvuga ngo ejo hashize, aribwo umugore wa Vincent cyangwa se umugore wa Vincent yamusabye ko amusanga ku bitaro bya Kabgayi ngo kubera yuko umuvandimwe we yari ameze nabi cyane. Sibomana ni ukuvuga ngo uyu mukuru wa Vincent avuga yuko Vincent yashizemo umwuka abaganga bataranamwakira ngo ku buryo nta wamenya icyamwishe, kuko ngo yari yasigaye mu rugo wenyine, ariko aza kugira ikibazo kitahise kimenyekana amererwa nabi biba ngombwa ko ajyanwa ku bitaro bya Kabgayi ari naho yaza kugwa cyangwa se yaje gushiriramo umwuka. Sibomana avuga ko umuvandimwe we yari aherutse kwa muganga bagasanga afite infection yo mu maraso cyangwa se imyanda yo mu maraso, bakamuha imiti agataha, akaba yaramaze igihe ari kuyifatira mu rugo, ariko ngo akaba yabikoraga yarangiza akaza no ku kazi nk'ibisanzwe. Ndetse uyu muvandimwe we yemeza ko nta kibazo gikomeye uyu Vincent yari afite. Usibye ibi kandi Sibomana yongeyeho ko nubwo Vincent yaherukaga kurwara cyane ndetse akanajyanwa mu bitaro bya CHUB, ariko yaje gukira ndetse yaramaze iminsi akora akazi neza kandi akitwara mu modoka ye yarasanzwe n'undi yitwaramo, ngo ku buryo atahamya ko ubwo burwayi ari bwo bwaba bwabaye imbarutso yo kumuhitana. Mu magambo ye yagira ati yari umuntu wamaze gukira ubwo burwayi cyane ku buryo nta wavuga yuko bufitanye isano n'uru rupfu rwe rwatunguranye cyane. Yari amaze iminsi yitwara mu modoka akajya ahantu hatandukanye kandi agakora akazi ke neza, akarara amajoro nka mbere nta kibazo kidasanzwe yari agifite. Uyu Nshimiyimana Vincent kandi icyo wamumenyeho
nuko ari umuntu ukunzwe cyane muri uyu mugi wa Muhanga. Umugi wa Muhanga no hirya no hino mu gihugu kuba ugiye batembera muri uyu mugi wa Muhanga bazi ahitwa kwa Vincent, handitse mu ndimi z'amahanga cyangwa mu Gifaransa handitse ngo Chez Vincent, nk'ahantu abantu batandukanye bajyaga bataramira bakajya kuhitagadurira ndetse bakabyina, kuko yatumiraga ingeri zitandukanye z'abamenyerewe mu gususurutsa abantu nk'impara n'abandi bacuranzi bagiye bakomeye. Kwa Vincent kandi niho hari uburyo abashaka kunanura imitsi binyuze mu byitwa sauna baganaga, kuko niho habarizwaga sauna honyine muri uyu mugi wa Muhanga. Abakunda igisope nabo bakaba bababashwe cyane n'urupfu rw'uyu mugabo, kuko ari we muntu wa mbere wazanye igisope mu mugi wa Muhanga, ndetse akaba yanafashaga abatandukanye kugera muri uyu mugi, bigatuma benshi bagenda babimenya. Vincent Shimimana kandi azwiho kuba yakundaga imikino cyane, dore ko yari n'umuntu wafashaga bya hafi ikipe ya Muhanga FC cyangwa se AS Muhanga, akanaba umukinnyi wa Migi FC, imwe mu makipe y'abatarabigize umwuga akunze gushyushya umujyi wa Muhanga. Yarazwiho kandi kuba umufana wa Arsenal ukomeye cyane, ngo ku buryo bamuhimbaga akazina ka Wenga nk'umutoza wigeze gutoza ikipe ya Arsenal ndetse akagacishaho wari muri shampiyona y'Ubwongereza. Shimimana Vincent yitabye Imana asize umugore n'abana batandatu, akaba yari mu kigero cy'imyaka 45. Umuvandimwe we Sibomana akaba avuga yuko itariki yo kumuherekeza izamenyeshwa mu minsi iri imbere. Usibye kuba uyu mugabo yatabarutse mu buryo butunguranye, abatari bakeya bagakomeza kubabazwa n'urupfu rwe. Ubuyobozi nabwo ntibwigeze guceceka, kuko nabo bagaragaje ko umujyi wa Muhanga uhombye umuntu w'ingirakamaro, ndetse ngo wagiye ufasha mu bikorwa bitandukanye harimo nko gukangurira urubyiruko kwitabira kwikorera ndetse no kurushishikariza ko rukwiye gukura amaboko mu mufuka. Uyu mugabo kandi wakoraga ishoramari rye arinyujije mu gususurutsa abantu n'ibitaramo. Ikindi wamumenyaho nuko ari we muntu wa mbere wazanye sauna mu mujyi wa Muhanga, akorohereza abahatuye ingendo bakoraga baza mu mujyi wa Kigali gukoresha iyi serivisi, ndetse uyu Vincent akaza kubibegereza. Usibye ibi kandi abantu benshi batandukanye bakunda indirimbo cyangwa se gutarama bya gisope, aho batumira umuhanzi akaza akaririmba indirimbo gakondo, uyu mugabo yabaye imbarutso mu kubigeza muri uyu mujyi wa Muhanga, ndetse akaba ari nacyo kintu gikomeye abanyamuhanga benshi bamwibukiraho. Uyu mugabo Vincent kandi watabarutse akaba atabarutse abantu benshi cyane bavuga ko bakimukeneye, ariko kandi koko akaba akenyutse, kuko kwitaba Imana ufite imyaka 45 ari igihombo gikomeye igihugu kiba kigize ndetse n'umuryango muri rusange. Uyu mugabo kandi watabarutse ntitwabura kumwifuriza iruhuko ridashira, ndetse tukamusabira kuri Nyagasani, tugasabira n'umuryango yasize gukomera ndetse n'igihugu muri rusange, abaganaga aha hose cyangwa se izi serivisi yari yarashyizeho nabo bakinanaga, abo bose tukaba tubafashe mu mugongo, tukaba twifatanyije nabo kuvuga ngo Imana imuhe iruhuko ridashira. Turagushimiye wowe wabanye natwe, ndetse tugusaba yuko uyu munsi nawe warekera kuzajya wongera gucikanwa, maze ukareba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo sabone cyangwa se subscribe bitewe n'undi mukoresha, ugakandaho maze akazugera kazana kuko kagakandaho, kugira ngo ushimangire ko iteka ryose uzahorana natwe. Nimukomeze mugire ibihe byiza kandi muhahe muronke.